Aya basiya Venture episode ya kabiri, sibyo? Turyo show gake gake aho twagarukiye. Episode murahibuka ya mbere, hakuno tangiriye imihanda, ibintu biba byashyushye, abaplaga bikaraga imihanda hirya hino n'iki byose do. Hey! Si episode ya kabiri kuri Haka Rwanda. Mugende mukore subscribe, share, comment, iki byose, turire show icyarimwe. Icyo mutari bubone muza kimbaza. Ubundi mwebwe Tiger Wong niwe weditinze filime, niwe washutinze iki byose. Venture episode ya kabiri. Also was not Sibyo? Hari ukuntu njya mbabwira ibintu nkabona rero ntimushaka kubyumva. Ndagira ngo mufate time yanyu, mukore subscribe, mukore amashare, mukore n'amacomment. Proverb. I will hunt and hunt everyone who Nzahiga ndetse nzahiga buri muntu uwo ari we wese hurt wambabaje took my mom's happiness away. ndetse n'uwatwaye ibyishimo bya mama, uwo muntu nzamuhiga. Mwibuke uyu mukecuru bamwiciye umugabo bita Tete Vide. Umugore aba ari kwibuka ukuntu we na Tete Vide babaga bitonganira zirara zishya, ariko mu mahoro, byibura bibuhari byabuze rega biruta byabuze. Umukobwa nawe mushiki we Lost her parent. bamufashe ku ngufu ndetse abura n'umubyeyi we. Twarabibonye, ibisore biri kumufata ku ngufu. She was not able to be patient. She started dry. Ntabwo yari umuntu ushoboye kwihangana, byaje kurangira bibaye nabi do. Dore umukobwa ibintu asigaye yirirwamo do, asigaye yirirwa muri bwombo za hato na hato, utw'ubuginga bamurya, utw'ubugoryi ewe. I am ready to pay everything that can cost. Gusa njyewe niteguye kwishyura buri kimwe, niteguye kwishyura igiciro kabone naho byazansaba kugira gute, byazansaba kujya n'isheni, ariko ngahorera urupfu rwa papa. Abaginga bamwice papa we warabazi. Are ready to break them and bring justice in our hands. Njyewe icyo nzi cyo, nditeguye kuzana ubutabera nkabuzana mu biganza byanjye. Tiger Wongo director. Must stay in the jail, but it is your life. Kabone naho byazansaba kujya muri gereza, ntaribi nzayijyamo, ariko utuntu nshaka kwikorera. It is impossible to stop. Ntabwo ari ibintu bishoboka ko nahagarara ngo ndekeraho. Umusore afite gahunda yo kwihorera. Mwibuke bavindimwe ari babiri, ninde nande? Ni Tiger na Dera. Bafite umujinya warabarenze, bafite sinzi ukuntu nabivuga, bafite umuhate wo gushaka kwihorera ku bantu babiciye papa wabo. Muzehe yari yiragiriye inka, bimufatira umwana ku ngufu agiye gutabara. Before you think about it, and we don't need anyone to make us remember that she. Nta muntu dushaka ko atwibutsa umwanda nk'uwo. Barakwereka haciye ukwezi kumwe, haciye ukwezi kumwe, byabaye byarabaye. Urumva iminsi imaze kwisunika, amaze gucamo akantu k'agahe. Hakuno tu umusore atera pompage 5000 mu gitondo iyo abyutse. Aya makuru ndayafite bya nyabyo. 5000 ngo arazitera mu gitondo uko abyutse. Njye namubonye atera icyatanu, 500 byo ntabyo nabonye. Ngenda mbabwire ibyo nahagazeho nabonye. Rebe tangire hakuno, mushiki we ataha, abandi bari kubyuka mu gitondo bari kwiborosa, mushiki we nibwo ataha. Kuva yapfusha papa wiwe, ibintu byabaye ibindi bindi du. Yaramurebye umukobwa amaze kuba incipare, amaze kuba ishyano du, abasomanira mu maso ya musaza we. Inshinzi iyi ninja wayica nkayirega bigacaho byagaciye kweri. Rebe hakuno, mukore subscribe, share na comment, nicyo kintu cya mbere nshaka kubona mukora. YouTube ubundi nshaka kuyijagaraza, ujyaho ugahura nanjye, uvaho ujyaho ugahura nanjye, ubundi nkazicarira rimwe do. Urebye mushiki we. Ngwino hano. Urambaza iki? Urambaza iki se wowe do? Amucana mverope ninja, amaninja. Waraye? Waraye? Ese? Ngaho. Ndakubaza, waraye? Ndakubaza iki? Ibyo birakureba? Ibyo birakure. Mvuga kabiri. Ka mubyimbanye gafitemo n'akantu k'akavenyuko. Nushake ujye uvuga kabiri, ibyo ntabwo bindeba. Ngaho. Urambaza kugira ngo Ndabakunda. Ubundi ngo hari abantu. Batatu utagira inama, kubita ishyano. Umusore ufite amafaranga, umukobwa uri mu rukundo n'umugore ukijijwe vuba, abo bantu ntibajya bagirwa inama. Bayi yapfa, nta kintu na kimwe wari. Kubisa ishyano, byuka batongana mu gitondo, umukobwa amaze kwigira igare. Ubwo se undi utumariye? Iyo barabinogeje akumva biryoha biryana. Ubwiwe ntabwo mwigeraga mwumvikana gusa. Aho kubita ishyano, ariko wa ninja we, ko mba numva ufite utugambo, mama arabyumva. Byanyu. Se muri mu biki? Igihe uba wahereye n'intonganya, ubu wowe. Arakubiswe umusore, yarakubiswe. Si wowe tuvuga ushaka kuza. Umusaza atinya nyina, yarabyimbye abyimbye, akubita mushiki we, nawe abikubitirwamo. Mwahereye usoko igenda. Ebe. Mwumva nkaho. Kimwe mwahereye mutongana, musakuza, vipi zanyu wagwana? Ndebera umuvandimwe wawe ibintu aba ari gukora, uzi uko abyutse ukubita mushiki we. Udakubita imbwa byorora imisega, jya ukubita ishyano. Uri gushyigikira amakosa ubwo waba yaraye. Yaraye muri bwombo, urabaza ibintu uzi. Rero rero. Burya sini ndakwiyamye nanjye. Muvugisha, reka muvugishe. Mana y'isi n'ijuru. Reka muvugishe, nta kibazo. Kecuru urugo rumaze kumunanira. Reka mvugane nawe ntarebe. Byana bimaze kumubyimbana. Mwana, ubu nzabagire neza. Nta kuntu wabagira. Kwereka hakuno yaraje yitekereza, jya nsigaye mbyuka nkubitwa na meri kweri. Ntabwo ubwiwe ntabwo mwigeraga mwumvikana. Tangira kwibuka ukuntu gashiki ke kamucyuriye kare kati na papa n'ubundi ntimwajyaga mwumvikana, wari uri aho wari warananiranye, akibuka muze babaga batongana, wa cyana we, cyana we unyirinde ngufashe he, babaga bari mu ntonganya za hato na hato, amatiku atampaye agaciro, intambara ntazi ibyo ari byo. Umusore yaje hano ku iseta irigara imihanda GST, Petit Frere amusanga hano. Musa asigaye abyuka ukubitwa se na Mary, Mary asigaye abyuka gutimbagura nk'uzimya sitasiyo iri gushya, cyakubiswe kiri kwishaza. Do mwana umusa, tugire bataragira, sinzi ibyo bavuganye, urebe ko bakabivuganye, ibyo birabaye. Iyi mihanda sasa, nk'uko nababwiye, buriya buri muntu aba afite ibibazo bye, buri muntu aba afite ibibazo bye muri iyi mihanda. Buri muntu aba yikaraga ibye. Kwereka hakuno ka gatsiko twabonye gahemukira umwe, umugore n'abana bari hakuno, baba bagikomeje kwikaraga imihanda to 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 to, baba bagikomeje kwikaraga imihanda, bakina izabo bucece mu gace. Murara agenda akandagira ukabona isi ari kuyibabaza kweri. Dore akiryo do parika hakuno, gendana n'abapampe nka sa ni ninja zikarimo cyane, ni ninja nazo zikarimo cyane. Kize gutya yaje hano, urebe wibuke aba ngaba, uyu niwe uhagarariye agatsiko k'abishe nde? Kabishe Tete Vide. Tete Vide afite abana babiri b'abahungu birwanyisha, twarabibonye, n'umukobwa ananiranye kuva babinoza, asigaye yumva yabaye kibakwire iyendere nzakibakwiza icyubahiro icyubahiro icyubahiro. Hakuno baba bakina sinzi n'iki byose gusa. Fata umuzigo, fata umuzigo kuba ari abapulaga n'ibiki byose. Hakuno bo dera wa muhungu wa Tete Vide wasigaye hakuno umukuru aba yibereye mu kagaraje kiwe yikanikira, nimba ari umupineri, nimba ari aba yibereye hakuno ahiga ibirayi kibiri gitatu. Reba ukuntu iyi si tubamo itandukanye, bamwe baba bayagaye, abandi basaze, buri umwe ahiga ukwe. Buri umwe iyi mihanda yihigiramo ukwe, ntukabone wowe ko dukomeza gutya hakuno. Hakuno gize gutya, bamaze kumwereka umuzigo, amaze kureba neza fresh, arangije hakuno umuraro uri hano Do. Uzigo si uwubonye ewana bosi ni neza. Bakoresha udufaranga dukeya mana ngo wayivure neza, ntabwo ari byo. Ariko ukuntu bavugira ku mutsi w'iryinyo da. Ibintu byo kunyesha udufaranga dukeya ntabwo ari byo. Reyimoni Kota mugwa neza. Nawe gusa banyumva neza. Nanyumva neza mukinga. Nizere ko nta bundi bwo nkeneye. Gabanya ubugoryi, akavenyu kukagire gake, akariro gake na feri. Kugira ngo tujye tugabana 50 kuri 50. What? Bose uzajya urya senkani nanjye ndya senkani, rega ninjye wikaraga imihanda. Mukira arabyimba arabyanga. Maze kubyimba. Maze kubyimba. Bisigaye no kugenda kuva yuko umuhanda wose usigayeho yewe mfite abarenza mvu. Urumva mby'imbanye, urumva mby'imbanye, eh? Sinzi. Sinshaka kwandika amafaranga menshi, banyumva neza. Hakuno. Ndakumva rwose, ibyo ngomba kubikurikiza n'igihe cy'ibyo kibazo. Muhaye amawayiza, kubita amawayiza ati: "Genda uhige ibiceri, umuzigo nawuguhaye." Gusa ikirara kijyanyemo ingingimira. Ariko boss, gute udashaka kurya senkani ngo ndye ndi ari njye wikaraga kuri tere? Ngomba numva ndashaka ko twese turya, bimeze bite wagwane? Kize gutya uyu nguyu uko boss yakagiye tangiye gucira abakozi biwe amasirigira, tugire bataragira, nkwereke ukuntu tugira bakagira se, wigira tugire bataragira. Ebe abarara hakuno bo aba yibereye mu kagaraje, aba yihigira kibiri cyo kujya guhahira famille. Papa yaranapfuye muri iyi minsi, ibintu ntago bimeze neza, ibintu ntago biba bimeze neza mwa bantu mwe, ntago mwese ibintu byamerera neza rimwe. Mukomeze kwihangana, abatameze neza bimeze neza namwe murye sho. Kumva uko ari aho to abavuye muri diro baba bakata imihanda, mfite agatsiko kabyimbye kabamo n'ininja, nicyo cyiza. Batamfasha gutya, arabanza akaza akagabanya abahungu, akababwira ati: "Wowe urahigira Kimisagara, wowe ni Nyamirambo, wowe ni Kicukiro." Bari ibiki ababaha? Sinzi ibyo ari byo. Njyewe kira gutya, comeka akamodoka. Bicometse akamodoka, baba bavuye guhiga, bo bameze neza, ibiceri biba biboneka, bahemukira babereyeho guhemukira famille z'abantu. Bo bari aho, nawe ari hano. Tayiga yicaye hakuno kiri aho, hari ikirara cyamuciyeho, arakibona ukuntu cyabyimbye, arakurikira, kurikira ikigoryi, akurikira ikigoryi. Ibi bigoryi byahemukiye famille y'iwabo, byabiciye papa, byafashe mushiki wabo ku ngufu, ntako bitagize, byakoze ibihagije, byakoze ibihagije, nta kuntu bitagize. Hey! Rebe hakuno arareba, ariko iki gikaritasi arakurikira. Abarara bafite ukuntu bajya gutsimba imari zabo, ku buryo azajya aza agatsimbura agahita akomeza. Kumva uko agenda bamuri inyuma, uko agenda inyuma bamuriho, atarajya ku yaritsimba gake gake bucece. Abandi nabo kandagira imodoka, kumva umurara yababonye, umurara yababonye, akurikira imihanda kaba ku mihanda ya Gatsata GST do. Hey, hey! Kaba mu mihanda ya Gatsata, umusore arakurikira biranga, imodoka iramusiga. Imodoka ifite moteri, uyu ni amaguru, ni igihaha, ntago byamacinga. Atarajya kure, atarajya kure, ikirara hakuno imbere yacyo. Hey! Cyari kigiye kwica, mwarahemutse kandi buriya ngo kayica iva mu kanwa ka nyirayo. Musa twubahanire. Wawe ari he? Bungore, boss wawe ari hehe? Ndi kubaza boss. Boss wawe ari hehe? Ko mba numva ufitemo n'akavenyo ukakura amenyo, kura iryinyo, vayo hano, vayo hano nkwereke sha, vayo, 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 twubahane. Ibyo bintu muba muri kwigira, boss wawe ari za wapi? Ari hehe? Ndaguta mu mazi man, ntabwo ndi guseka. Cyumva ni imikino. Guhura n'umuntu kuri kontineri. Cyawe imwe ingota arayimena. Umva nkubwire, umva nkubwire, genda uzagwa ahandi hoshi, jya umenya gusaza utanduranyije cyane. Kumbi mukecuru hano umenya kumbuye iki n'iki. Kecuru umenya tête vide, yari tête vide mu mutwe gusa, ariko ahandi sinzi. Hakuno aba yibuka ibihe yagiranaga n'umugabo we, bimereye neza, bipoye, ibintu byose bitarazamo kidobya, batarabivangavanga. Tangiye kubyibuka, babaga barimo bazenguruka mu mujyi amasaha y'ijoro, bazenguruka bekatisa katisa mu gace. Tête vide bari bataramuhitana, bari bataramwica. Sinzi rebe. Arabyibuka bitanga iki? Iminsi myiza buriya ya kera ntabwo ari ngombwa ko tuyibagirwa, ariko nanone asigaye yirirwa mu marira, ahora ari kurira. Ebe mbido cya kirara niwe boss wa haka, arimo azenguruka hakuno mu gace bucece, mu gace kugera iwe mu rugo. Sanze inkweto. Abashyitsi se banteye batatumiwe ni bande? Gusa twabonye hakacirana amasiri na baba pampekazi biwe. Reba ibikweto, iyi ibikweto ibikweto, ubundi vipi wagwana? Y'agafunguzo gukora ku rugi rurafunguye, ariko ni ibiki bivuze ngo hari umuntu wamutanze mu rugo? Bivuze ngo hari umuntu wamutanze mu rugo. Urebe kize gutya kwinjira mu nzu iwe. Kumbe hari ininja. Iyi ninja nimba mwibuka neza iri hano yari iri kumwe na haka, yari iri kumwe na haka. Kumbe uyu nguyu Tayiga uko yakageze hano kuri kontineri se bandangiye niwe basaza. Komeza nugera imbere iriya tuzamuka, numara kuzamuka umanuke, nugera imbere bikagucanga, natwe nuko byaducanze. Bamurangiye batyo. Bamurangiye batyo. Hey! Komeza imbere, komeza imbere. Uyu nawe ari hano gusa. Petit frere garamfu, tugire bataragira. Geze gutya bageze hano. Kumbi ninja do kanyobwa. Je gukaranga kanyobwa do do do. Ah we. Yapfuye ntaribi. Yapfuye nta ribi. Kumbe ninjye ufite serenge cyawe mu ijosi, ariko wisara yagiranye beef n'ikirara. Ikirara cyamubwiye kiti: "Uzajya urya senkani n'ijya izindi, cyangwa urashaka kubizanamo umururumba nkwereka ukuntu buri ntama ukabura n'ibyuma." Ininja ituje iri poze irabanza izahakana da da. Ituje iri poze do. Iragutya ivanayo utuntu tw'utuga. Wenda kwica, ndakwica nkwirege. Mugabo azize iki? Azize gushaka gutunga ibintu byinshi. Iyo yemera ayo bamuhaga akituriza n'ubundi ko byose ari ibitwica, akagabanya umururumba w'ibiceri. Ikibazo afite kindi ni iki? Niko rebe hakuno. Shanu umukobwa aramwishe tu, cyonzi icyuba aramuhitanye. Wowe upfuye nta ribi, upfuye nta ribi, upfuye nta ribi. Tayari umuntu baramwishe. Mwana none w'umusa umuntu nagera hano ataza. Umukobwa atangira gusibanganya ibimenyetso, amena ubuji hasi n'iki byose. Vanamo ubuga ashyira, ahita yongera arambara, atazagira n'umuntu n'ahansanga, hatazagira n'umuntu uhansanga akavuga ngo urabona ngo kandi ngo wagwani wiki. Umukobwa ahita yitegura aca nigendere. Sohoka atyo, sohoka atyo. Kumbe uko umukobwa ari muri ibyo, ari aho akiri mu mifyinato, tuzi ko ari imifyinato. Abandi bo baracyakomeje, abandi baracyakomereje muri ya genge ya haka tu. Hey! Ibirara biba bipusha hirya hino, bicuruza ibiyobyabwenge, ibimogi hirya hino. Hakuno, hakuno bose. Rebe baje kumuha amakuru, baje kumuha amakuru atariho ivumbi. Fashe ino baga sha. Demon yari amutayemo. Fasha we, ndaje nkwereke tuvugane ibyo ari byo sha. We bukomeje akazi. Demon. Yeah. Muri kano kazi kamazemo igihe kinini, ndakwizera, urabizi ko ntacyo naguhisha. Urabona ko umuhungu wanjye ampaye amakuru yuko mfite abashyitsi, kandi ndagira ngo ubinkorere neza. Urabizi ko mu muco wacu kwakira abashyitsi ari ibintu byacu, ntarinda bita. Ubwo rero kirire. Ikirare rega, twe twakira abashyitsi. Birumvikana. Ndabaha respect yose bakeneye. Abashyitsi, abashyitsi. Gusa twabonye Tiger na Dera bakurikirana aba bagabo, bari kubahigira hasi hejuru, bari kubahigira hasi hejuru. Kumva ako kanya bakiri muri ibyo, abana bavuyeho babiri do. Hey! Taraje uyu ahita kwepa, ahita kwepa. Basa urakwepye, reka nanjye nze tujyane, reka nanjye nze tujyane. Aba ngaba bari mu babiciye papa wabo do. Feri ya mbere rugamba ruravuka. Uretse, uretse hehe, sinzi ariko biranga, biranga. Kirara baragiteranira, baragiteranira, barakirenza, kugifatisha biragorana, biragorana. Yehehehehe! Kirara kiri supure nacyo ntabwo gishirayo. Uretse, uretse gipfunsi ye bana barabangutse dudu hehe. Uretse wowe, hoshi hoshi, kubita kubita inzererezi. Umusore arabangutse, umusore bigerereje arabangutse. Bamufatanyije uwa babiri ariko byanze kuvamo, arabangutse. Umusore arabangutse, ntabwo asanzwe. So hey! Umusa twihetere, twihetere. Shoboye ta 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 namo. Hey, hey! Baramuteranira, baramudoda dodo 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 dodo. Sore kura menyo. Hey, hey! Dodo dodo dodo, baramudoda biranga. Vayo hano, vayo hano. Ababiri bishe umwe, ababiri bishe umwe, baramurebye. Musa cyawe ku menyo, kura amenyo, vayo, vayo wowe, vayo, vayo hano. Ibintu uri kwigira ni ibiki? Ngo yari agiye kwakira abashyitsi, nimba bari bo bashyitsi gwe. Genda ubwire boss wawe. Nitumufata, hey! Umuntu azarira mu maso ye bwanjye. Barica kubisa ikintu ka kantu bita rara salamu. Iyo yari Venture episode ya kabiri, tuzahure muri episode ya gatatu. Director na n'uwayanditse Mr Tiger, executive producer Haka Black Eagle, fight choreographer Edel Timon. Abakinnyi baba barimo ni benshi, namwe tuzahure muri episode zikurikiye. Iyo yari episode ya kabiri, tuzahure muri episode ya gatatu. Turya show.